Turabasuje mwese mukuri ikiganiro imboni musesenguzi mu kwezi kwa karindwi urwanda rwohereje ingabo zo gutabara muri Mozambique na havugwa ibikorwa by'imitwe y'iterabwoba yabishamikiye kuri Islamic State cyangwa se Al Shabab ariko nanone mu mpera z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize nabwo urwanda rwohereje ingabo muri Centrafrica gutabara cyo gihugu navuga ko cyari kigeze ahaga turareba rero tuti ese urwanda kwa rutabara aho rukomeye ibingibi bishatse kuvuga iki ku musanzu warwo mu karere ndetse no muri Afrika muri sanje nitwa Jean-Pierre Kagabo ariko sindi yenyine ndi kumwe na honorable docteur Avugimana Emmanuel umusenateri ariko cyane cyane hano tukwiyambaza nk'umuntu w'umusesenguzi mu byanyu n'ubumenyi bw'isi ariko cyane cyane n'amateka tubaye ikaze honorable murakoze cyane izo ngofero ebyiri murazambuye kandi zirabereye murakoze ya turi kwe kandi n'inshuti yacu ihoraho umusesenguzi n'umuhanga mu byanyu na politiki na diplomasi bwana Mugabo John tubaye ikaze rwose tuzagushakira intebe ihoraho muri iki kiganiro n'ibindi hano muri Arabie urakoze cyane iki kiganiro ku kiganiraho cyangwa ku kigarukaho muri iki gihe ni ibintu bitagoye cyane kuko na ministeri y'ubanyi n'amahanga ndetse n'ingabo z'u Rwanda basobanuye ibijyanye n'iki gikorwa cy'u Rwanda cyo kohereza ingabo muri Mozambique mbahereho Dr. Havugimana ubu ni Mozambique ni igihugu gifite ayahe mateka haba mu miyoborere cyangwa cyo twakita geopolitique ku buryo umuntu yavuga ati ni igihugu cyazamutse muri ubu buryo noneho ni ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda bizaza byubakira kuri iki Mozambique ni igihugu gifite amateka duhera mu gihe cy'ikinyejana cya 16 kuko niyo mateka yanditse ubundi wasanga ari bya bindi bavuga histoire de l'Afrique ancienne ariko tubavuga duhereye ku cyo bita leta moderne no kuvuga mu kuva abazungu bahageze umuzungu wa mbere yahageze ashakisha inzira yo kujya muri mu Buhindi muzi ko mu Buhindi hageze umuhindi wa umuzungu wa mbere n'umunyaportugale witwa Vasco da Gama niwe wageze mu Buhindi aciye muri Mozambique Cap de Bonne Espérance urumva bazungurukaga Afrika akazamuka muri Océan Indien bashakisha inzira ijya muri end nuko rero abanyaportugale ba mbere nawe yari umunyaportugale bageze ku nkombe za Mozambique mu 1500 mu gihumbi kimwe magana ane na mirongo cyenda na kabiri ndumva ari icyo gihe igihumbi kimwe magana ane mirongo cyenda na kabiri nibo rero baje nyine ubwo hakurikiye ibyo kugira ngo bigarurire izo nkombe zari zituwe n'abaturage bake nyuma abaportugale rero buriya tuzahagira hari ikindi gihe tubiganiraho bafite ukuntu bari batandukanye n'abafaransa n'ababirigi n'abadage bo abanyaportugale baje bafite politiki bita la politiki d'assimilation bivuga iki bivuga ko bo bashakaga amakoroni bimukiramo bakimukiramo abantu b'abanyaportugale benshi bashoboka babishaka bakajyayo noneho bakanivanga n'abaturage baho bakabyarana ikaba iyindi province ya Portugal mu mahanga niyo mpamvu uzahasanga haba muri Angola haba muri Mozambique uhasanga abo bita assimilados assimilados usanga ari abantu b'amiratre bamitisi bagiye bavuka muri zo mariage mixte n'abazungu nibo rero no muri Mozambique barahari usanga ubu ngubu iyo bagiye kuvuga amoko ya Mozambique bongera n'ubwoko bwa kane bwabavutse bwa metisi ni igihugu rero kinini ubu ngubu gifite ubuso bwa kilometero kare ibihumbi 800 na kimwe na 590 ni igihugu ubwo twavuga ko kijya kungana na Tanzania kuko Tanzania ni 940 indi rero ni 881 kilometero kare ni ukuvuga ko ikubye u Rwanda inshuro 30 inshuro 30 zirarenga zirenza gatoya ni igihugu kinini ariko kikaba kidatuwe cyane kuko abaturage bacyo bose hamwe ni miliyoni 28 gusa 28 ku gihugu gikuba ikubye u Rwanda inshuro 3 urumva yuko densite kuri kilometero kare ni abaturage 34 igihe twebwe turi muri 450 abaturage ni bake hari amashyamba menshi hari imikenke rwose ni igihugu kirimwo ahantu henshi hadatuwe bigatuma rero tuza kumva ko no kuba hadatuwe n'ayo mashyamba buriya bifasha
abarobere kubona ubwihisho kubona aho bajya gukorera training ndumva ari cyo umuntu yabavuze muri aka kanya nkuko mubibona rero iriya ntara ni ntara tuza kuganiraho cyane ya Cabo Delgado Cabo Delgado nkuko mubibona kuri iriya screen hariya mu majyaruguru hari Tanzania hagati ya Tanzania na Mozambique harimo uruzi bita Ruvuma la Ruvuma rugenda rukisuka mu nyanja y'Abahindi hakurya no hakuno ya Ruvuma haramuka amwe kimwe nuko hameze nuko henshi hameze muri Afrika amoko ari mu majyepfo ya Tanzania ni nayo usanga mu majyaruguru ya Mozambique abo ngawe nabo bita makonde benshi nabo mu bwoko bita makonde abandi bitwa muani nabandi bita makwa abo makonde cyane cyane nabantu bazwi cyane ubuhanga bwo kubaza amashusho la scripture nabahanga cyane ama scripture ambwa de ben urubaho rumwe rw'umukara rukomeye nabo mu bwoko bumwe na nyakwigendera president wa Tanzania Benjamin Mkapa nawe wabo ni muri muko wa mutwara mu majyepfo ya Tanzania hahantu rubibi na Mozambique basanga nyine nkuko bimeze henshi muri Afrika n'ubwoko bumwe bucamo gusa uwo mugeze wa Ruvuma nuko ikindi rero intara twavuga mu mateka ya Mozambique irimo cyane kubera iki kubera ko iravuga ina ntara ya Cabo Delgado Cabo Delgado nayo ubwayo ingana iki Cabo Delgado ingana ifite kilometero kare 185 kuvuga yubwayo yenda kudukwa gatatu ikubye gatatu Rwanda ariko kagira abaturage bake ikatuwe n'abaturage bagera kuri 54 y'abaturage ba Mozambique no kuvuga nka miliyoni 14 nizo urumva ko ajya kugira densité kame urumva miliyoni 14 ku gihugu gifite igikoba gatatu Rwanda nabo urumva ko densité ni ntoya nk'ijana na nibo abantu bahatuye ni igihugu rero navuga ni intara ifite amateka muri Mozambique kuko mu gihe Frerimo yarwaniraga ubwigenge kugira ngo Mozambique ibone ubwigenge ubwo Frerimo yivuze twumva bande Frerimo Frerimo bivuga Front de Libération de Mozambique mu giportugais yashinzwe na ba umuntu nyakwigendera ugihangaye cyane uzwi witwa Eduardo Mondlane Eduardo Mondlane no n'ubwo rwose baramwibuka cyane mu myaka 2000 yamwitiriwe ni umuntu uzwi cyane mu mateka yabo Eduardo Mondlane yaje kuzira envelope yohererejwe na iyo bita lapide ni service secret z'abanya Portugal si perereza yiberaga i Dar es Salaam ariho yahungiye ariho aba ariko ategura iby'urugamba rwabo kugira bamwoherereza ibaruwa rero afunguye envelope imuturikiraho umugabo arapfa ezobita za kuri piege urakoze docteur uradusogongeje ubwemo Mozambique muri make ya bwana John Mugabo na urebe bya diplomasi ubundi Mozambique ihurihe n'u Rwanda mu bijyanye n'imibanire n'iki kuko iri muri SADC u Rwanda muri East Africa rubiziranye bite bimenya na bite kugeza ubwo uvuga uti ndatewe kandi burya inshuti nyanshu tugayibona nyine watewe ntago kuvugaho aho bidahurira ni hese ni wende umuntu ikibazo niko umuntu yakigira nta rwego na rumwe bidahuriramo rwaba ari urwego rw'amateka rwaba ari urwego rw'umutekano rwaba ari urwego rw'imikware rw'ubutwererane ni igihugu ikenewe cyane kubana nacyo ni igihugu ariko noneho ngira ngo kinisanga mu mpamvu zimwe zishobora kugisanisha cyane n'icyacu n'icyu Rwanda kandi gifite abayobozi ubona ko bafite imyumvire yenda gusa abayobozi baho n'uwacu ni ikintu Afurika irimo kugenda wenda habaye kare cyane umuntu abihamije ariko turabona abayobozi barimo gusa naho ari
araba pan-africanist ibintu rero byaherukaga kera agatituza kuvangirwa ariko urabona bagenda bagaruka so iyo myumvire y'ubu pan-africanist ni yindi sana ikomeye cyane igomba kuduhuza so na ahantu rero ariko noneho by'umwihariko bira bihugu bikabana none ibihugu byagiye bishaka gukoreshwa na babanga mwabo nge niko mbita uburavuga bande nkavuga babaye intera hamwe zahungiye yo ari abita ko bafite gahunda zo kurwanya igihugu nabo usanga bashaka kuhagira buri bihugu kubigira nk'indiri yabo y'imikorere n'ese no kwihuza usanga rero bizakomeza tujya kwisanga buri gihe tugomba gukorana tugomba kugira aho duhurira kubake intumbero nicyo abakuru b'ibihugu bacu bashaka kugeza ku bihugu byabo ni ikintu rero cyagenda kirushaho kutugira umuntu umwe kirashaka gutuma buri hari igihe ibintu bitangira nabi ariko bigatanga wa mugana amahirwe ubu nkabo ba bica abantu n'iki bahungiye yo bafite amaraso ku muntu kizabo n'iki hari igihe bumvaga ko guhungira hari ariko birimo kutwavantaje twebwe birarushaho ubwo gutuma dukenerwa kurushaho gukorana ne biriya bihugu barimo kutwagura amarembo mu yandi magambo ibyo rero turabibona za Central Africa turabibona ni inyungu zacu rero ni inyungu zacu kubaba hafi no kurinda kandi buriya Afrika irimo kurushaho kuba umudugudu cyane ku buryo umwanzi uri kumuturanye iteka mwanyoro wose nawe ntago ubukinze neza buriya icyo cyuho kirahahora guhashya umwanzi rero ni isano tugomba gusangira kandi tugafatanya urumva ejo bundi ngira ngo ubugizi w'ingabo yatubwiraga yuko mu mpapuro bafashe hari harimo izanditse mu giswahili urumva bitageze waje muri East Africa nubwo ngo ni ingenzi cyane rero ko Rwanda rukomeza gutanga ukuboko ndetse turanikingira buriya no gukumira n'ibishoboka byose ihangane gato n'ubundi mu kiganiro n'abanyamakuru ministre w'ubanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Rwanda Dr Vincent Biruta aherutse kubivugaho ndetse azanamo n'ikintu cyo kuvuga ngo n'ubundi kujya muri Mozambique ni ukwikingira ni ugukingira icyo gihugu cya Mozambique ariko ni no gukingira na Afrika muri rusange reka mwumve uko Dr Vincent Biruta yabivuze ibibazo biri muri Mozambique ukabona iyi mitwe y'iterabwoba iri muri Mozambique ntabwo ugomba gutekereza ko ari Mozambique ifite ibibazo gusa ugomba kubireba ko yagiye muri Mozambique ari kuko ari bireba natwe biratureba muri abo ngabo harimo n'abaturutse za Somalia muzi ibiri muri Sahel ntabwo yirebye ibyo byose ntabwo ushobora gutekereza ko iki kibazo ari cyahariye kiri Mozambique gusa kandi ko bitatureba biratureba kuko mu bantu bafatirwa hariya cyangwa bagiye bafatwa bakuriye hariya muri Mozambique harimo n'abagiye bafatwa baraturutse mu Rwanda bakanyura muri ziriya groups zindi zitandukanye iriya mitwe y'iterabwoba yindi hanyuma ni bamwe barazenguruka ugasanga uyu munsi bageze Mozambique ariko buriya ntabwo ikibazo kiri Mozambique kiri hariya muri biriya bice byose urabona bafitanye imipaka na Tanzania bafitanye imipaka na za Malawi South Africa buriya rero ntabwo twabirebera hariya ngo tuvuge umuntu bitureba biratureba kubera uburyo bakora kubireba n'uburyo bakorana n'iriya mitwe yindi naho baturutse inyungu za mbere dufite rero ni ukugira ngo habe umutekano kuri uyu mugabane wa Afurika kandi kujya hariya ni nko gukumira ibibazo ukabisanga hariya kugira ngo bitazabaho binototera kuza mu Rwanda urabona hagati ya Mozambique na bariya ba RDF bakorera muri Northeastern DRC hagati hari mu Rwanda ni ukuvuga rero ubu ngubu ubwo tuba turi aha ngaha inzego zibishinzwe zari bikurikirana ariko ushobora gusanga hari n'inzira zica aha ngaha bajya hariya n'ibindi ni ukuvuga rero igihe icyo ari cyo cyose natwe byatugiraho ingaruka
abantu bakibona ingabo z'u Rwanda ndetse na polisi bagera ku gihumbi cyangwa bazana kudufasha kubanga bw'ibyuma barebe bahaguruka ku kibuga cy'indege ikanombe ubona biteguye kabisa abantu baravuga batese muri Mozambique hashobora kuba ari kure ese kuki u Rwanda rugiyeyo John Mugabo mpere naho warugejeje uvuga ukumva nibyo ministre w'abanyina mahanga u Rwanda avuga navuga ko hari stress cyangwa menace yagera ku Rwanda iturutse muri Mozambique cyangwa se nako karere kose muri rusange nkuko babivugaga cyane kandi buriya buri umutekano muke ntuba kure yawe ikintu ahantu hari insecurity haba ari hafi ku muntu wari we wese ushoboka ntago rero distance mu buryo abantu babyumvamo ari ku muntu usobanukiwe ntago buriya niyo reka tuvuge ntubona ko ari hano muri Mozambique niyo umutekano muke waba uri haruguru muri Algeria ahantu hatari safe iteka haba hari birindiro bishobora kugutera umwanya wose cyo ni cyambere ariko noneho nkuko honorable yabivuze ntabwo utekereza kugira ngo urwane n'ikibazo cyamaze kukototera cyamaze kukwegera urwana nacyo ugikumira kwanza niko kurwana kwa mbere urugamba rwa mbere ni ugukumira ntabwo ugomba kurwana ikintu wamaze cyamaze kugwa gitumo Mozambique rero nkuko nabikubwiraga hari impamvu nyinshi z'amateka recent history agenda atugira aduhata kwegerana ndetse no gukorana bya hafi ariko noneho ngira ngo ni n'umwanya wacu mwiza nk'igihugu tuba tubonye kuranforsa capacity y'ibindi bihugu gufasha kubaka kurenza abantu twebwe ibyatugezeho urumva igisirikare cyacu n'igisirikare cya trainingzwe n'ibibazo twubatswe n'ibyo twanyuzemo ibyo rero tugomba no kubitiza abandi tukabafasha kwiyubaka no kubaka systems umva hariyo police hariyo igisirikare hariyo nukugerageza turimo gutanga umusada mu buryo bwose mu buryo bwo kubaka systems ndetse no kubafasha guhandura nuko wabyita igihugu ariko noneho wa mugani nkuko minister yarabivuze dufite byinshi cyane twahomba kira gihugu mu bijyanye n'umutekano kira gihugu kibaye indiri yabicanye kibaye indiri yiterabwoba urakoze cyane honorable uvuga imana uvuga amateka ya kira gihugu aho giherere n'intara ya Cabo Delgado by'umwihariko werekanye ko ari intara nini ukubye ukarera mu mibare uko kingana ugeranyije n'u Rwanda kuba igihugu kingana n'u Rwanda rimwe na rimwe abantu bashaka ku ikarita y'isi ntibakibone gitabara noneho rero ibihugu bingana bityo wahoze uvuga Central Africa nayo ikubye u Rwanda inshuro 23 kiriya kigikubye 30 kuba igihugu nk'u Rwanda gishobora kuvuga ngo tugiye gutabara hari hantu ibyo byerekana iki ku gihagararo cy'u Rwanda haba mu karere no muri Afrika ya nagira ngo mbaze nkosore gatoya mu byo nari navuze ya ntara navuze ko ari kilometero kare 180 145 kilometero kare 180 145 ariko abaturage miliyoni imwe n'ibihumbi 500 ntabwo ari 14 miliyoni imwe ntabwo ari 14 miliyoni imwe n'ibihumbi 500 urumva rero ko ni vide nta baturage bahari ikibazo rero warubajije kugerekeranye nuko igihugu mu Rwanda gito ariko nta no kwisuzugura buriya abanyarwanda bacu umugani ubuto nabwo twabusobanura wenda abanyarwanda bacu umugani ngo ubugabo si ubutumbi ni urwanda igihugu rwose kihagazeho cyubashywe kuba rero dutabara muri Central Africa tugatabara muri Sudani tugatabara muri za Liberia dufite abapolisi twayoherera abapolisi muri Haiti muri Mali urumva mu ngabo za Nations Unies bifite icyo bivuze ibintu bibiri bikuru icya mbere dufite ingabo zifite imyitwarire navuga nti ntisanzwe mu zindi ngabo zo muri Afrika ingabo zacu aho zabaye hose ntabwo urumva bavuga ngo zibye ngo zafasha abagore ku ngufu ngo zarenganyije abaturage ahubwo usanga abaturage baho bazikunda
muri Sudani uzi ko babigishije bavuyeyo babigishije rondereza umuganda muri rusange uko bakira amashuri ukora umuganda ni ingabo zifite uko zikora kandi zigakora zegereye muturage zikamukunda akazikunda zikamwereka ko zije ku mutekano we zitaje kumutera ubwo ubu ngo muri Central Africa basigaye babyara abana bakabita bakagabo for example amazina y'abanyarwanda barayamenye ugasanga abantu bose bako bati muraho nokubera discipline nokubera discipline zahawe nokubera nokuntu zirwana rwose zivuye inyuma kugira ngo zigere ku ntego yazo kugeza ubu rwose kaino mateka buri y'abanyarwanda bari indwanyi kuva kera mu karere k'ibiyaga bigari ingabo za Rwabugiri zari zihagazeho nuwo murage rero ni discipline no kwitanga no gukunda igihugu icya kabiri navuga uretse ibyo cya kabiri n'amateka yacu izi ngabo nizo zahagaritse genocide genocide kirangira mu ntambara ya kabiri isi yose baravuze ngo never again utwebwe rero ni twebwe turimo twaplika never again ahantu twumvise hagiye kuvuka indiri y'abantu babuze abaturage amahoro ni okazio kugira ngo kuko tuzaha intambara yageje igihugu cyacu no okazio kugira ngo natwe tugende dutange inkunga yacu dutange umusada abaturage muri icyo gihugu bongere batekane bagira amahoro no kuvuga ngo ikindi cyagatse tunavuga ahantu hose uzumva muvuma hobere ukumva ngo havutse abarwanyi muri Cameroon bavutse hehe buriye mu byukuri ibari kaminuza yabandi barwanyi no kuvuga ko abashaka kugira ngo bimenyereze urugamba bajya kwigira hariya kugira ngo bazatera igihugu urakoze cyane turi kumwe kandi no mu Nyarwanda utuye muri Mozambique akora ibikorwa bitandukanye ndabarasa Théophile niba udukurikiye kuri telefone nagusuhuza mumeze neza muri Mozambique mwiriwe tumeze neza muri Mozambique amakuru y'Imaputo Imaputo turaho tumeze neza n'amahoro turi mu bihe by'imbeho ariko ntabikabije hano muri studio turimo turaganira tuvuga tuti igihugu nk'u Rwanda ukigereranyije ukareba ku ikarita na Mozambique ntago bingana mu buso Mozambique ku by'u Rwanda inshuro 30 ariko nicyo gihugu cya mbere tubona na mbere yuko Mozambique itabarwenda na SADC u Rwanda rwabaye urwa mbere mu kohereza y'abasirikare n'abapolisi nagira ngo tukubaze ubundi bakiriwe bataho muri Mozambique ubu amakuru avugwa ku kibuga cy'imirwano yifasha ate wo uganira nabo muri Mozambique aho ngaho ingabo z'u Rwanda zakiriwe neza ndazirikana ko buri munsi kubera impfu zagaragaraga muri kari gace ka Cabo Delgado yaje gufata intera yindi kuko hari hamwe kwangiza ibikorwa remezo ibikorwa kwica abantu gufata abagore ku ngufu n'abana bityo rero abanyamozambike bizeye ko ingabo z'u Rwanda ifatanyije n'ingabo z'igihugu cyabo zizafasha guhagarika vuba iyi ntambara ikibazo rero wenda cyari kugaragara n'icy'abanyamozambike ku ruhande rw'ibijyanye n'amategeko agenda izanwa ry'ingabo z'u Rwanda muri Mozambique niyo mpamvu nyakubahwa perezida wa repubulika ya Mozambique yatumije inteko ishinga amategeko kugira ngo ikore confirmation hanyuma ku itariki 25 nyakanga perezida wa repubulika ya Mozambique abimenyesha abenegihugu bose abasobanurira ko baje mu rwego rw'amasezerano u Rwanda rufitanye na Mozambique mu bufatanye bw'ibihugu byombi aribyo mu giportugali twita ko bilaterage entre les deux pays na defensa integrante ikindi kandi ni uko habayeho kubimenyesha urwego rwa SADC aho Mozambique iherereye hanyuma kandi bakamenyesha n'umuryango w'ubumwe bw'ubumwe bwa Afurika rero nsanga ko kubera intera y'intambara iri muri aka gace ka Cabo Delgado abanyamozambike nta kabuza bagaragaje ibyishimo byo gutabarwa kandi mu gihe reka babigaragaze kuko u Rwanda rwafashe iya mbere mu kutabara kandi hari ibindi bihugu nabyo byari biri mu nzira kugira ngo bize gutabara ariko u Rwanda rufatira iy'ibanze mbere na mbere urumva ko rero bitabura kubakora ku mutima
Abayihanganye ugume n'icyo navuga kugerekeranya no kwakira ingabo. Mukanya turahugarukaho reka n'abatumirwa hano muri studio mwumve nanone umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Colonel Rwivanga Ronald afite icyo yavuze na sinima nabyita kuvuga amacumu ariko ni no kuvuga naho urugamba rugeze mu gihe gito rutangiye kuko bigaragara ko basore kabisa bagiye biteguye urebye ibyo avuga bamaze kugeraho reka mwumve umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Colonel Rwivanga Ronald hagati ya itariki 24 na 28 z'uko kwezi twakoze operations nyinshi hagati y'ahantu hitwa Iwase na Makimbao na hitwa Mwenda na Iwase no kuvuga ni hagati muri Cabo Delgado aho ingabo zacu zifite ibirindiro tariki 24 twishe 4 hitwa Iwase dufata RPG medium machine gun submachine guns n'imiti turongera nanone kuri uwo munsi twica babiri muri ambush hagati yambao nahitwa Owase nanone dufata imbunda za SMG pistol magazines na computer laptop n'izindi dokumenti ziri mu giswahili so itariki 26 nanone twica inyeshyamba eshanu tubavanaho nanone SMG 8 RPG 2 na pisto. Itariki 28 ari ejo nanone bagabye ibitero mu birindiro byacu ahitwa Iwase ariko twabashubijeyo rwose twarabarashe twicamo umwe ariko turi tujyanye kajoratiza ahitwa Iwase nanone tugwa muri ambushi yaba ariko turabarasa twicamo babiri ibyo bice byose navuze ubu bimaguka yacu ni ukuvuga ngo turacyakomeza muri operation ze ahandi ariko ahitwa Iwase ahitwa Afuji ubu hari mu maboko yacu so turimo cooperatinga tugana mu bindi bice bitarafatwa hari abantu bagiye bazana urucantege ngiyo ni mugabo bakavuga bati kuva ningabo z'u Rwanda zikira muri Central Africa baravuga ati ntimuhava ntimuza kuhava bajyana muri Mozambique ntabwo abantu ariko ubwo ni amajwi amwe n'ubundi yababandi bahoze uvugenda rimwe na rimwe babatifuza iby'u Rwanda rugeraho ukurikije ibyo umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda avuga uko usanzwe uzi ingabo z'u Rwanda izi ngufu zizivana he zituma aho zigiye hose zihita zandika izina wumvaga n'ibyo ndabarasa avuga ari Maputo umuntu uvuga ibyo ni umuntu ufite ikibazo buri yari gushobora kuba mu gihugu ariko ukakibera mijije ntumenye ntugira makuru y'ibyo urimo umuntu abene nkawe nyine yavugira hanze ibyo birumvikana wa mugani nyine abari hanze uburi hanze muri byose nyine ubwo no mu makuru uri hanze ariko igisirikare cy'u Rwanda kandi umukuru w'igihugu yakunze kubivuga kenshi ahubwo abantu ngira ngo babumva ari ibiganiro gusa ikintu cy'ambere yashyizeho imbaraga ashyiraho umwete ni ukubaka ubushobozi bw'ubwirinzi bw'iki gihugu ibyo arabivuga mu mwirwaruhame akabisubiramo aho abari hose n'ibikorwa umuntu kandi uko tumuzi buriya nta kintu avuga na kimwe ngo agitindeho cyangwa se abe yakibagirwa nuba ngo niba hari ikintu cyubakitse neza ni igisirikare cy'iki gihugu kandi wa mugani inzu yayubatse neza ku buryo kuvirwa biragoye inzu y'abanyarwanda inzu yubatse neza ku buryo kuva kereka ntago bishoboka ubwo rero iyo nakuva ntamwenge ntago byakunda ibyo rero ni ibintu bya ariko noneho nkuko honorable bahano yavuze twabayeho nanone turi produit zo kurwana turi produit zo kurwana mu byukuri amateka yacu ni ukurwana gusa aba bana barimo kurwana nubaga bavuga ngo Rwanda ni mugabwa mbere kandi kuko niko bigaragara abana baba bagiye kurwana ni product babyeyi babo nuko nguko nta kindi turi cyo kitari ukumenya gutsimbura umwanzi ibyo rero ngira ngo ni namakuru umuntu abatanga kuri
muri bariye bigabije biri abihugu bashaka kubigira indiri buriya ni amakuru babahera ubuntu ko ntago ari kure ku buryo kuboko kwacu kutahagera byaba byiza rero babonye yuko imitwe bahunganye buryo yatekerezaga ikeneye kongera kuba reformated akajyana n'igihe kigezweho ko none se ukiri aho abantu babibaza batari ku bundi abasirikare mbo nta gihugu ntabwo byoroshye kuvuga umubare w'ingabo z'igihugu iyo babonye ngo ohereje batalyani muri Central Africa barasanga basanzwe muri Loni mu gihe muri Mozambique rimwe na rimwe harabibaza ngo ariko ubundi ngo u Rwanda rugira abasirikare bangana iki ibyo nyine urumva none se unahubwiye ngo priority cyangwa se igihabwa intebe ni umutekano w'iki gihugu n'igisirikare ubwo se ndumva niba ikintu cyahawe priority koko ari ikihe kindi cyakiza cyaza mbere yacyo nuba ngo n'ejo bundi wahoze ubona yuko nyirango ministeri ya defense yongeye gutanga indi chance kubashaka kujoina igisirikare ariko banasezereye abandi ejo bundi biriya gusezerera ni ukubafasha kuruhuka akajyamo abafite imbaraga biriya rero nicyo gituma tudatsindwa ntituda dufite abana bari en forme bafite ubushobozi bw'imyumvire bajyanye n'imikorere y'isi uko ikora bafite n'amaraso mashya nuko buriya nubona igisirikare gikora nk'uku nguku ujye umenye yuko nta ntibishoboka ko cyatsi ni ibintu bidashoboka kuko ni nko gukora ntuza service urakoze cyane honorable nanone wenda nahera nanone urugero rwo muri Central Africa ejo kuri tariki 20 z'ukwezi kwa 12 hajyayo special force isangayo ingabo na police b'u Rwanda ariko nabo mu bindi bihugu bari muri minisca abantu ntago babyumvaga se ko hasanzwe ingabo z'u Rwanda ibi bintu noneho byo kugira ngo ohereze ingabo bitanyuze muri imiryango y'uturere imiryango African Union cyangwa se RONI bikanyura mu masezerano y'ibihugu byombi kubera iki ubona ibihugu bimwe birimo bishishikajwe no kuvuga ngo tugirane amasezerano n'u Rwanda bidaciye muri imiryango y'uturere nayo izaze ariko noneho tugirane tube dufite aba bantu dufitanye amasezerano yihariye ya ni ikibazo cyiza nkuko wavuze hariho ingabo zigenda biciye mu miryango mpuzamahanga umuryango w'abibumbye cyangwa African Union ariko nkuko uri ya mugabo muri Mozambique abivugaga hariho nibyo bita les accords bilatéraux no kuvuga amasezerano yihariye igihugu kiba cyarasinye n'ikindi cyo gutabarana n'intero uzantabare nawe nutegwa nzagutabara nicyo bivuga ayo masezerano yo turayafite na Mozambique kuva 2018 kuva 2018 imyaka ibaye 3 urumva Mozambique rero yitabaje Rwanda imaze kubona yuko Rwanda rwafashije Central Africa hakaba ubu ngubu hari umutekano imaze kubona ibikorwa Rwanda rwakoze muri Sudan yaba ariko bari abantu ko dufite amasezerano wabasaba natwe tukareba ko ari cyo badufite uravuga ko reputation y'u Rwanda hari cyo irimo ikora ku bindi bose ubu ngubu ni sibanga ahantu hose muri Afrika ingabo zacu zifite amanota meza cyane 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 nkuko navugaga mu myitwarire kuko hariho umugabo ugeze gutanga ikiganiro ntabwo ndi uvuga igihugu kubera impamvu nange mwumva atari ko umubyeyi yaraze ati umwana wanjye yarananiye mwamushyiriye mu gisirikare urumva ati ko byarangiye igisirikare cyarangiye ari ikibijo amabandi urumva ati igisirikare cyacu yari umuntu w'umudepite muri icyo gihugu yakoze ni très bonne analyse aravuga ati igihugu igisirikare cyacu ni ikintu kirimo abajura abantu bicanye b'icyo gihugu bananiranye b'icyo gihugu watsinze icyo gihugu burera twe kanyamakuru ntago tuvugira mivumbi kumuvumba yari uvuga ati rero niba ikabatangaze niba no mu gisirikare bakomeje kwitwara batyo iyo muhaye imbunda yarasanzwe ari igisambo yarasanzwe ari umwicanyi umuhaye noneho igikoresho ati iyo yenteriveniye muri rejini ni ukujya gufata abagore ku ngufu ni ukujya gusahura amaduka ni ukujya kwambura gushinga amabariyeri nta disipuline twebwe rero abasirikare bacu suku twebwe ahubwo hajyemo babana bafite imyitwarire nta makemwa ubona yuko akunda igihugu akunda uwo murimo awugiyemo awushaka rwose afite ikintu cyo yubakira ariko ngira ngo no kuri leadership y'igihugu imiyoborere y'igihugu ntabwo igisigaye cyacu ari kuburiro ry'ibisambo n'abicanye n'abana bakunda igihugu bazi icyo barwanira kubera amateka twaciyemo n'ubushake n'umurongo n'abayobozi babo nibyo rero bituma
Mozambique ari tabaje Rwanda urwanda nago rero nta kosa rya rwakoze ahubwo byatumye ibihugu bimwe bisa naho bibona yuko kumva ingabo z'abanyarwanda zije ku mupaka wabo bati baradutanze kandi baraho batsete birenge none ubu ngubu nabo barimo barashaka baraza aho turahaga ndabarasa uracyadukurikiye watubwiraga ko president Philip Nyusi yageza habigeza ijambo ku baturage yavugana na n'abadepute byakiriwe bite ese ubundi nkawe natekereje nukubera iki ubona yasimbutse ibihugu byinshi arabizi ko Sadek irahari ya mutabara ariko akavuga ati reka nshake n'ingabo z'u Rwanda na police y'u Rwanda baze yaje byose ngeka ko ubu ngoho isi yamuze kuba imwe abantu baba bafite uburyo bwinshi bakurikira amakuru nakomeje kukurikira ikiganiro numva ubwo kibagiye bavuga ibihugu ingabo z'u Rwanda na polisi zikora amakazi biriya bintu rero ntabwo biba mu buryo gusa hagati y'ibihugu ingabo zacu ziba zagiyemo ngo hanyuma bibibanga hari amakuru nyine bitewe n'uko ibihugu biba bikorana cyangwa se amakuru bagenda bayafata bakamenya ko u Rwanda rwagiye muri Centrafrica kandi rukagira umusaruro mwiza bakamenya ko abanyarwanda bagiye muri Haiti bakagira umusaruro mwiza bakamenya ko bari muri Sudani kandi barimo gukora neza ibyo rero nkeka ko ari byo byatumye bafata ibibazo nyine kuza kwitabaza u Rwanda ikindi kandi hakabaho nyine n'ayo masezerano ari hagati y'ibihugu byombi hakabaho n'ubushuti busanzwe hagati y'ibihugu nkeka ko ari ibyo ngibyo njyewe nagize umwanya wo kugera muri Centrafrica nkavugana n'abasango abaturage ba Centrafrica wabonaga muri rusange cyane cyane nko muri amatora aheruka wabonaga ko inyeshyamba zishaka kuyaburizamo ariko ingabo z'u Rwanda zihageze zihagarara neza nizo zirinda umurwa mukuru wa Bangi zirinda abayobozi bakuru hari ukabona bameze nk'abafitanye igihango n'ingabo z'u Rwanda mu by'ukuri wenda ntabwo kirabigiye kirekire ariko se iyo ureba bimeze gute kuko hari muri Centrafrica nanone ikindi cyabaye nk'abanyarwanda bari barahungiyeyo kera bahunze nanone bageze aho ntibakongera kwishisha ingabo z'u Rwanda bo bita inkotanyi ukaba bakababona nk'abantu nabo babatabara aho ngaho bimeze bite abanyarwanda basanzwe barayibona bate abaturage basanzwe barayibona bate nta n'ubwo bamunyeka yuko nemeza yuko ikintu cyazanye ingabo z'u Rwanda cyatangiye kugaragara kuko mu minsi ishize hari ibikorwa na bimwe byagiye bikorwa by'ubutabazi ndetse bagiye bafata izo nyeshyamba ziyo baranazirasa barazica ibyo byose rero hamwe na mobilisation iri hagati y'ingabo n'abenegihugu uko abenegihugu bagenda begera ingabo n'ubunyamwuga ingabo zacu zifite ibyo byose nkeka ko bizatanga umusaruro kuko ingabo zacu n'ingabo zifite umwuga zifite ubunyamwuga n'ingabo umuntu yavuga ko atari ubwa mbere zigiye gukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo nizeye ko rero nahangaha ariko bimeze nubwo nyine uvuga ko igihe ari gitoya ariko ibikorwa birivugira wenda icyo nakubaza hano abo turi kumwe hano bavuga bati Mozambique naho ni hamwe mu bagiye ahagiye abantu rimwe na rimwe babashaka guhungabanya n'umutekano w'u Rwanda aho gace ka Afurika y'Amajyepfo ese kuba bahari urabona hari inyungu direct zizagera ku Rwanda kuvuga ngo noneho n'abantu baratwumva hafi bumva impumuro yacu hafi n'uwari ufite ibyo bitekerezo asubize amerwe mu isaho birumvikana cyane birumvikana cyane kuko mbere na mbere nk'uko nyine nahoze mbivuga ibikorwa abasirikare bakora no kuzuza inshingano zabazanye bifite ishusho nziza bizatanga no gutanga urugero no kumva abantu ibyo byonyine bakwiyumvamo ishyaka ryo kuba ingabo zabo zaraje n'uwari ufite ibyo bitekerezo bibi ashobora kureka bitewe n'uko yumva ko ingabo zihari kandi zaje mu gikorwa cyiza mu gikorwa cyo kuhesha agaciro igihugu kandi mu gikorwa cyo gutabara abandi banyafurika bene wacu urakoze cyane ndabarasa Théophile umwanya waduhaye nduva nagushimira numva ngira ngo mu giportugal mu giportugiza aho ngamuravuga ngo brigado
Obrigado. Okay, urakoze cyane. Okay, obrigado. Okay. John, wenda reka tubishyire ku nyungu. Nimwe na rimwe nanone hari nk'ingabo z'u Rwanda zijya muri Centrafrica harabavuga ati bure bagiye kwishakira amabuye. Mu byukuru rwo ingabo z'u Rwanda zaragiye gushaka gazi naturele muri Mozambique. Ntabwo ingabo zacu zikoreshwa mu bucuruzi, ntabwo ducuruje igisirikare cyangwa igipolisi. Ngira ngo abacuruzi barahari, dufite urugaga rwabo, dufite nuko bagenda. Ibyo ni ba bantu nyine baba batabura ibibi bavuga n'umwanda basiga igihugu, ariko ntabwo ntekereza ko ari amabuye, ari gaz, ari iki twakoresha ingabo. Oya, inzira binyuramo nabo babivuga babizi. Inyungu ya mbere ni ugusekiriza cyangwa se kushobora kurinda ndetse no gukumira intege nkeya muri Afurika zishobora gukoreshwa n'aba bantu bahungabanya umutekano w'igihugu. Izo nizo nyungu jyewe nzi kandi zigaragara. Kuko nkuko natangiye mbikubwira, umuturanyi wawe cyangwa se buriya ino continent yamaze kuba ni akantu gato umuntu kuguhungabanya afite indiri muri Mozambique biroroshye, muri Centrafrica biroroshye, mu gihugu cyose watekereza Malawi biroroshye, bariyo benshi bumvaga bakora iyo network. Nkuko rero Honorable yavuze, ntidushaka ko bagira za kaminuza zabo zizajya zibafasha kwiyubaka ngo bazi badutere. Ubu numva niba harimo abavuga igiswahili, nyakubwa minisitiri yavuze ko basa hari abanyarwanda. Izo nizo nyungu, nizo nyungu za mbere. Hari n'ibyo abantu barimo bakunda kuvuga ngo ya ngo buriya tugiye kuba ngo target ngo iterabwoba ngo batwibasire. Buriya hari ikintu abantu batazi, ibyihebe niba hari urwego rubanza kumenya igihugu neza mbere yuko bagitera ni ibyihebe. Ikintu cya mbere babanza kumenya ni ugusuzuma ubushobozi, imikorere n'imikoranire y'inzego zanyu z'umutekano. Ntabwo rero u Rwanda rushobora kuba target kubera impamvu nk'ebyiri cyangwa eshatu. Iya mbere, dufite nta byuho dufite muri system. Muri ikihebe uzarebe n'ibihugu bikomeye, twita ko bikomeye bijya bigiramo biterwa ba exploita ntuza icyo akwita nk'ibyuho ahantu hamwe na hamwe. System yacu nta cyuho gihari. Igisirikare cyacu ubushobozi bwo kurwana ndetse no kumenya umwanzi turi ku rwego rwo hejuru, ndetse n'ubushake bwa politiki barakangutse ku gipimo ntabona handi nakigeranya hano mu karere. Dufite rero ubuyobozi bukangutse cyane, dufite ubushobozi n'uburyo, ndetse na systems zacu zirubatse. Aho rero ikihebe kuvuga ngo kiratinyuka kujya aho ngaho birenze, nta nubwo byishoboka ibyo ngibyo, birenze kwiheba nyine, ni ukwiheba nyine. Ibyo rero noneho bikwiyongeraho n'ibigwi barimo kubona za Centrafrica, uburyo abana bajyayo mu minsi ibiri bakaba batangiye kwesa imihigo, barareba ibirimo kuba muri Mozambique. Ibyo bigaherekeza ya image aho wakwita ibyihebe yumva yabanza kubanza gutekerezaho mbere y'uko agira icyo akora. Honorable mugenzi wacu Ndabarasa uri Maputo yatubwira ko ubuyobozi bwa kiriya gihugu, umuyobozi w'igihugu yafashe umwanya wo gusobanurira abadepite ndetse n'abaturage. Ese ubona hano mu Rwanda nabwo abanyarwanda basobanurirwa uko gutabara, kukumvikana ko abanyarwanda bakabafatira n'iryo buryerega ababyeyi bakahira impumbya, ibyo ni ibisanzwe? Ubona ibyo byumvikana ku gihe kigero? Nagira ngo hari ingaruka gatoya ku byerekeranye n'impungenge abantu bamwe bagenda bagaragaza ngo dushobora kuba tageti y'ibyihebe. Mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo ntawanga gusinzira ngo atarota. Icyo wakora cyose kiba gifitemo risike, ariko ugomba gukora ufata risike nkeya cyangwa kutabikora nayo risiki ikomeye bizakugiraho ingaruka zikomeye cyane. Urumva, ubu ngubu igihugu cya Uganda gifite ingabo muri Somalia no Burundi. Uburundi bafite ingabo muri Somalia, usi ntibariho ariko Uganda babakozemo byose
biramutse bibaye ibyo ngibyo byo twebwe icyo inzira sakaye icyo mugabo yavugaga inzira sakaye icyo mugabo yavugaga n'umushaka mu byemere dufite inzego ziperereza ziri maso ariko ngira ngo yenda sinuko yenda ibyo byihe bitana bigerageje yego yeah rega no mu Rwanda byarabaye nuko tutakwiga tubitindaho cyane ariko hariho abantu bari batangiye kugira ibyo bitekerezo usanga ko bishobora kuba byazana ibibazo bya byo byihe ubuheza nguni ni ubuheza nguni noneho rero kubyo bavugaga warovuze ndavuga nti Mozambique president arasobanurira abantu mu Rwanda abanyarwanda barumva neza ibyo abana babo barimo babafatiye iryiburyo ababyeyi barahira impumbya ndavuga urugamba bararwimvamo iki kiganiro cyawe rero kiri muri urugwego rwo kongera gusobanurira abanyarwanda nanone icyajyanye ingabo zacu nyakubahwa ministre w'ububanyi n'amahanga biruta yarabisobanuye mwacishije muri iriya elema muri iki kiganiro abanyarwanda kandi bamaze kubimenyera yuko ingabo zacu zitabara aho rukomeye kandi zikitwara neza ndumva nta mpungenge rwose umunyarwanda yagira kuvuga ngo abana bacu bagiye muri Mozambique bagiye kuduhesha ishema ejo bundi bazabagaruka babaririmba cyane numva ko hari amasezerano dufitanye agomba kubahirizwa n'ibihugu twayasinyanye igihugu cyaratewe kiratwitabaza ukumva yuko ari ibintu bisanzwe gutabara inshuti yatewe kandi abagutabaje kwizeye bya bigutwavuze bagize mu hirya no hino muri Afurika ni ishema rwose ni ukubahiriza amasezerano kuko utanagiye avuga ati bamuntu ntacyarimo ndaterwa koko yasinyaga biki kandi natewe ntantabare ni ukubahiriza ijambo umuntu yasinye amasezerano yagize akahesha agaciro kugira ngo nawe bagire ko ari umuntu ushobora guha icyizere bakumva yuko icyo yemeye agikora njye n'umugabo hari impinduka uri mubona kuko kenshi na kenshi ibihugu bya Afurika byaterwaga wasangaga byirukira ibihugu by'i Burayi bikomeye singa kwivuga amazina tunarebye gara gace ka Cabo Delgado n'ibintu bihari n'ibihugu bikomeye bishobora kuba bihafite ijambo ibyo turabibona dute mu ihesura nuko nyine nibyo natangiriyeho mvuga kare dufite abayobozi bamwe na bamwe bo muri Afurika batangiye ku umwuka w'akurambere wongeye urimo kugaruka kwishakamo ibisubizo kwiha agaciro no ku na interdependence hagati kwigira no kubyagura ariko kabigeza muri Afurika niho nsigaye mbona uko byigisha abandi banyafurika exactly so nuvuga ngo impinduka rero iragaragara rwose iragaragara yego ntihaburamo bamwe nyine bakirwaye ni ku muntu yabyita bagomba kwihanganirwa no kwigishwa ibyo ni ibintu bihoraho ariko urabona impinduka muri Afurika inyota yo gushaka kongera gukorana gufashanya urabona umukuru w'igihugu cya Tanzania nawe yabigaragaje hano wabonye amasezerano yasinywe hari urumva ijambo rye harimo ikintu cyo kubaka imbaraga za wenda mu minota ine mfite kuko n'umuyobozi na ministeri y'ingabo muri Zimbabwe yaje hano umuyobozi wa polisi y'u Rwanda nawe amaze iminsi muri Malawi bawe n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda bari banje no kujya muri Tanzania kujya hariya izo ngendo z'abayobozi gutya na hano gutyo zo zirasobanura iki zirasobanura zihatsike hubwo zihatse ubumwe burenze zihatse ubuhahirane n'ubufatanye zihatse Afurika yongeye kuba umuntu umwe nicyo niyo marenga ariko n'urugendo ntagari ikintu cyarangira mu kwezi mu myaka ibiri ariko iyo niyo ndoto uracyumva ko aricyo cyatangiye guhaguruka Imana ari bidufashemo twe kugira batuvangira. Dr. Havuga Imana urebye kare gace ka Cabo Delgado baravuga ngo hari totali y'abafaransa bati burabona abanyarwanda bagiye kukiraka cy'abafaransa abanyarwanda bari hariya no kugira ngo ibyo byose mbese bivugwa unakurikije wowe uko wakomeje kubisobanura icyo twavanamo n'icyo uyu munsi. Ya hariya koko hariyo multinationale z'abafaransa eshatu totale technique nindi yitwa EDF yo ni
Electricité de France. Nahantu hari gaz naturelle nyinshi mu nyanja y'Abahindi. Mozambique ni igihugu gifite kilometre 200 ku nyanja y'Abahindi. Kilometre 200. Kimeze nk'umushumi ngo umushumi kirekire gifite uburebure ibirometre bishobora kuba byagira nko 500 ariko mu butambike kaba cyagira nka 200-300. Noneho rero hakaba rero buriya nayo makompanyi nubwo hari bwose aracyafitanye n'ibindi bibazo cyane cyane n'imiryango mpuzamahanga yo kurengera ibidukikije ari amashyamba nako ku nkombe za Océan Indien haba amashyamba ayo bita les palétuviers mu gifaransa niko bazita n'ibiti byo mu mazi bigende bikagira nako biba biri ku nkombe ariko bikagira imizi mu mazi ikagira imizi mu mazi noneho agenda kama rero ubwo rero cyangwa ntabwo ahubwo asanga inyoni zo muri iyo biti niho zibera amafakaza guteramo nizo bita les écosystèmes marins aho hantu rero umuryango mpuzamahanga wo kurengera ibidukikije uravuga ngo ibyo bintu tubishaka nitubishaka urimo muronona ibidukikije nayo makampani navugaga aracyafite ibibazo mu mikorere yayo bacyabyamagana ariko nshaka kuvuga nuko babo natwe ahubwo bazabyungukiramo ariko ikindi nakongera nuko ingabo zacu ntago zagiye kubera ko abafaransa bahari nyakubaha ministre w'ubanyi n'amahanga yarabisobanuye ati hari abagenda bavuga ngo twagiye kubera ko Macron avuye hano ntaho bihuriye u Rwanda rwagiye kubera amasezerano afitanye na Mozambique niba rero abafaransa bashoboye gukora akazi kabo nyuma kubera ko babonetse umutekano ibyo nabona amasezerano yari afitanye na Mozambique. Wena minota nk'iri dusigaranye reka ngumwe mugabo twanzura twagiye tubona nkaho ingabo z'u Rwanda zagiye ziba abambasaderi beza ukazabona noneho amahoro agarutse noneho hakurikiyeho bwa buhahirane hakurikiyeho ibikorwa by'ubucuruzi n'ishoramari urabibona muri Mozambique? Ndabibona rwose ndabibona kandi ngira ngo urufunguzo rw'umuryango ni ukubanza kububakira umutekano nta guhahirana n'umuntu udatekanye. Ntacyo rero warutisha umuntu wagutabaye mu bibazo nta n'inshuti ngira ngo ni wowe twakoze ikiganiro kuri Central Africa perezida avuga ati abanyarwanda nta nshuti mfite abo duturanye nta wantabaye ariko abanyarwanda nibo bantu ntazibagirwa nuvuga ngo iyo wamaze kubona amahoro abantu babibiyemo ayo mahoro bagaruye ubuzima niwe wa mbere ugomba kubanza gutekerezwaho mu gukorana nawe kuko uwo waramufashije mu bigoye ntago iterambere ryo mwasiganiramo. Twanzura Dr. Emmanuel Honorable kandi mu munota umwe turebye ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda byo gutabara aho rukomeye birabaye muri Centrafrica birabaye muri Mozambique biriyongera ku butumwa mpuzamahanga bwa bugaruni bwa Afurika z'umwe n'ubundi. Ni iki dukwiye kuvanamo nk'abanyafurika kuvuga ngo ibibazo by'abanyafurika tubikemure twebe nk'abanyafurika ubwacu? Ya, ni ikibazo cyiza. Iri ni isomo abanyafurika bose bagomba kumva. Bakumva kugira ngo tujye kujya kuboroga muri Nations Unies, abanyafurika ubwabo dushobora kwirindira umutekano wacu dufatanije. Ikibazo abanyafurika bagira ni uko ikibaye bahaguruka bagafata indege bakajya i Paris kujya kubibwira umuzungu. Kandi ubwabo abanyafurika ubwabo dushobora kwishyira hamwe tukigirira ingabo zishobora gutabara abandi banyafurika bagize nk'ubu ngubu ni Front International Africaine barayivuze barayitekereje ariko yananiye gushyira ku ibyo rero ni ibintu kongera ngo barimo bashyiraho ikigega cy'amahoro cya Peace Fund bagishakira amafaranga yenda bishobora kuzakunda. Hari abantu burya baba badashaka ko bikorwa kubera inyungu zabo nibo baba babiri inyuma baca abandi intege ariko abanyafurika tutishyize hamwe ntabwo dushobora kuziyubahisha kandi n'ibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yigishije igihe yarayoboye umuryango wa African Union umusaruro wagenda ugaragara abanyafurika bamwe na bamwe bagenda babyumva amasezerano y'ubucuruzi mabyikwa kuko bashyizeho umukono n'ibihugu bitari bike ku byerekeranye ibyo guhanahana ibicuruzwa muri Afurika nabyo ni initiative y'u Rwanda. Rero mu by'umutekano nabyo birashoboka abanyafurika dushobora kwishyira hamwe tukajya dutabarana uwagize ikibazo abandi bakamutabara tutarinze kujya kwitabaza ibihugu by'amahanga byo muri Oksida. Abakurambere batu Rwanda ruratera ntiruterwa rero no gutabara ni umuco nyarwanda kuba ari ingabo z'u Rwanda ziri muri Mozambique murabisobanuye ko ari agaciro k'u Rwanda ari agaciro ka Afurika. Mbashimire Bwana John Mugabo mwadufashije cyane muri ikiganiro mwakoze. Dr. Senateur
Emmanuel Havugimana mwakoze cyane. Yo murakoze ndabara. Ndashimira kandi ndabarasa Théophile twavuganye ari muri Mozambique na bagenzi banje bafashe gushyiramwe iki kiganiro. Mukomeze kugira ibyiza. Jean-Pierre Kagabo naho butaha. Bye bye.